Usumbi zuba ninyenyeri zose rugera nikuzimu urukundo rwawe Imana rurutuko rwamema uri gihe dutekerejeho rusumba izuba n'inyenyeri zose rugera n'ikuzimu iyo nde. Shalom, shalom, ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Aho muherereye hose ubuntu n'amahoro bye bibane namwe. Data, shimwe cyane kuri uyu munsi mwiza aduhaye. Ni umugisha iteka ryose, amashimwe azahora mu kanwa kacu n'imitima yacu izahora imuhimbaza. Uko umunsi uko bwije n'uko bukeye, ineza yiyo idahinduka. Guhinduka kw'abantu ntiguhindura ineza yayo. Kutumva kw'abantu ni gukuraho kugera neza kwayo, ahubwo imbabazi zayo ineza ihora iteka ryose. Nta kintu cyabihindura kuko niyo miterere yayo. Iyo tumenye ibyo, tubona urutare rukomeye twegamiyeho. Ndagusengeye mu izina rya Yesu Kristo ngo uyu munsi ubone ubwiza bw'Imana. Yesu yaduhishuriye ko ushaka kubona ubwiza bw'Imana atari ejo cyangwa ejo bundi ngo ahubwo uwo munsi. Ndagusengeye ngo uyu munsi ubone ubwiza bw'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane. Dushimiye Data cyane kuko yadukunze urukundo n'ibyagarukira mukuru udukunda nk'igitekerezo cyiza. Tuzatwumva ngo Imana yaradukunze, yaduhaye n'impano yitwa impano yo gukiranuka. Impano yo impano yo gukiranuka. Abaromi igice cya gatanu umurongo wa 17 kubw'igicumuro kimwe cyateye ku rupfu rw'imikwa n'umwe ni nakabahawe ubuntu buseseke n'impano yo gukiranuka. Impano yo gukiranuka nirwo rufunguzo rwo kwima. Kubera ko ahabuze gukiranuka habura ubushizi bw'amanga, haza ibindi bintu, hari ibintu bibaho iyo nta gukiranuka guhari. Gukiranuka ni ikintu gikomeye ku buryo umwanditsi w'imigani yavuze kuri uku gukiranuka, ariko ngo gukiranuka ubwako kuzamura umudugudu, guhagurutsa umudugudu kukakuzamura kukawushyira hejuru, a city, umujyi. Niba gukiranuka gushobora guterura umujyi kukawushyira hejuru ku kasongero, tekereza wowe. Gukiranuka ni ikintu gikomeye, kuko ni nayo mpamvu uku gukiranuka kurenza imirimo itegetswe n'amategeko, ahubwo ari impano y'Imana ubwayo iturutse muri y'ubwayo. Impano iturutse mu Mana, iba ifite ubumana muri yo. Niyo gitumye impano yo gukiranuka ari impano ikomeye. Bivuze ngo abakera bose bifuzaga iyi impano ntibagize amahirwe yo kuyibona kugeza igihe Yesu aziye. Mwanditse aratubwiye ngo mwahawe ubuntu busesekaye ngo muhabwa n'impano yo gukora iki? Yo gukiranuka. N'uyu munsi wa none abantu benshi kimwe mu bibatwara gusenga ni iki kintu cyitwa icyaha? N'igituma amadini menshi ariho ni ukureba uburyo bashaka mbega buririye ku kintu cyitwa icyaha. Bivuga iki? Bivuga ngo hari icyaha
Na twe dufite igisubizo. Igisubizo kibi kihese. Igisubizo kibi kihe. Aho ni utangarira. One, icyaha ntibumva icyo ari cyo. Icya kabiri n'igisubizo batanga nacyo nticyuzuye. Ntabwo gihura mbega n'icyo kibazo. Ikibazo cy'icyaha. Ndagira ngo wumve iki kintu. Cyashoboraga gusa gusimbuzwa, gukurwaho, hakaza gukiranuka kw'iteka. Ugukiranuka kwagombaga gusimbura icyaha. Ntabwo ushobora kuvuga ngo icyaha gikurweho gusa nihaze kwima ko gukiranuka. Nicyo gituma ndagira ngo wumve iki. Kukubwa igicumuro ndasoma kuri uwo murongo baroma 5:17 kukubwa igicumuro kimwe cyateye kuri urupfu rw'imikwa n'umwe ni nakabawuntu busesege n'Imana y'ugukiranuka wumve bazarushaho kwimikanwa ubugingo n'umwe ari we Yesu Kristo aratumwe ngo igicumuro cyateye kuri urupfu rw'ima ariko aratumwe ngo none ubwo gukiranuka kuje kutangiye kwima iyi Imana y'ugukiranuka yakiriye ukayemera iyi mpano yo gukiranuka ziti kuvuga ibyo wakoreye wagezeho iyi mpano yiramboye amaboko ukayakira na yombi ukayakira n'umutima we wose hari ikintu ngo gitangira kuba ngo bazarushaho kwimikanwa ubugingo n'umwe ari we Yesu Kristo iyi mpano niyo ibanziriza kwima kw'abizera kwima to reign gutegeka kuganza kuyobora hari ikintu kikubaho iyo wakiriye impano yo gukiranuka nicyo gituma ndi kuvuga ngo intege nke ubwoba kwiciraho iteka kutamenyejo hazaza bizagenda bite iby'ijuru iby'imiriro ibyo bibazo byose biba birawo abantu ntibazi impano yo gukiranuka ikishobora gukorera umuntu ngo ituma wimana mu bugingo n'umwe ari we Yesu Kristo uyu munsi wa none The gift of righteousness. Impano yo gukiranuka. Impano Dawidi yaririmbaga yavugaga ati hahirwa. Abi bataza kuko kugiye cyabo nago byakundaga. Yesu yarataraza. Impano Dawidi iyi impano Yohana wabaye integuza imwami Yesu avuga ngo nguye umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyabyo bari mwisi. Iyo mpano yabonye kugiye cyakishima. Iyo mpano yo gukiranuka Aburahamu yabonye ngo atangira kwishima kuko ari wowe wanahereweho kubarwaho gukiranuka hano nagatubwiye kubarwaho ahubwo atubwiye ngo abahawe hari ukuyihabwa si ukuyibarwa urabona ushobora kubarwaho ikintu utagifite ushobora gushyirwaho ikintu kubaraho kw'icyo kintu ariko biteye ariko bimeze atari ko bimeze hano aravuga abahawe ubuntu bisesekaye ni iki ni impano mbegura yakira ikaba igikorwa uhigafatika impano yo gukiranuka abahawe ubuntu busesekaye ni impano yo gukiranuka iyi mpano yo gukiranuka buri mwizera wese afite akwiye kugira uburenganzira bwo kuba kuyimenya ni ikibazo gikomeye kuba ushobora kubaho utazi iby'iyi impano yo gukiranuka warabwiwe ibyo gukiranuka kwawe warigishwe ibyo gukiranuka kwawe kurwana no gukiranuka kwawe hari impano si bifate mu buryo bubiri tuvuga uri kushaka uri kurwana tuvuge uri gushaka kugura ikintu uregeranya amafaranga uri kuyegeranya kugira ngo ibyari byo byose uzakigeraho kubera ko giheze cyane hakava umuntu hirya kakuzanira impano y'icyo kintu ushaka ariko noneho nazane icyo ushaka akazana igikubyishuro zitabarika icyo washakaga ku buryo nawe ubirebye ukabona ko mu cyegeranyo cy'ubutunzi bwawe ugenda ushyira hamwe ntiwazapfa ugeze kuri iyo ngano y'ubwo butunzi ushaka kugira ngo ugure icyo kintu wakakizana akakikuzanira akakigutereka iruhande akavuga ndakiguha wowe aho guhita uvuga uti nyagasani mana mbega umugisha ngurambura amaboko cyakirana yo mbukavuga oya oya iki kirakabije kuba cyiza reka nkomeze negeranya yanjye mu kiyevu cye nzageraho nzaba ngeze iki nicyo cyabaye ku bantu benshi impano yo gukiranuka ntikorerwa
Impano yo gukiranuka ntigerwaho n'abantu ngo batere intambwe babigereho. Impano yo gukiranuka yamanutse iva mu ijuru ku bwawe. Niyo mpamvu twitwa bizera. None se wizera iki? Wemera iki? Iyo witwa umwizera umukristo wizera iki? Uvuga ko wizera Kristo, nibyo Kristo ni iki se? Kristo ni ugukiranuka. Ubwo bivuze ko wizeye iki? Wizeye gukiranuka. Ubwo bivuze ko ufite Kristo? Yego. Bivuze rero ko ufite no gukiranuka? Yego. Kuko Kristo ni we gukiranuka. Impano yo gukiranuka niyo twari dukeneye ngo isimbure igicumuro cy'umwe, cya kindi cyuririweho, cya kindi cyateye ku rupfu rw'Ima. Now iyo gukiranuka kuje bigenda gute? Habaho ku reversing, gucurukura ikibazo, gucurika ibintu cyakubihindura. Niba igicumuro cyateye ku rupfu rw'Ima, noneho gukiranuka kugiye gutuma ko ubugingo bw'Ima, si igicumuro gitera urupfu, gukiranuka gutera ubugingo. Iyo gukiranuka kandi kuvuga impano yo gukiranuka, cyane ko n'iki gicumuro cyari nk'impano, kuko cyaturutse ku muntu umwe atari abantu bose bagikoze, abantu bacyakiriye nk'impano y'igicumuro. Ariko sindi gushaka kuyita impano, ndi kuvuga ubwo ni impano mbi. Bakiriye impano mbi yitwa gukiranuka, icyaha giturutse mu muntu umwe. Hano ndikubwira ngo rero akira impano nziza yitwa gukiranuka iturutse mu muntu umwe witwa Kristo Yesu. Iyo mpano mbi yitwa gukiranirwa, yitwa igicumuro, yateye urupfu. Nyamara iyi mpano nziza yitwa gukiranuka itera kwima mu bugingo, kwima, gutwara, gutegeka. Adamu yatwaraga, yategekaga igicumuro kitaraza, kije ibintu birahinduka. Ubu rero iyo wakiriye impano yo gukiranuka ubugarutse, apana ku rugero rwa Adamu, kurusha n'aho Adamu yari ari, ahubwo wimana na Kristo. Niba wabibonye, baratubwira ngo abayimanye mu bugingo n'umwe ari we Yesu Kristo. So ntiwima ku rugero rwa Adamu, wima ku rugero rwa Kristo. Nicyo gituma gukiranuka duhabwa na Kristo kutatuzana ku rugero rwa Aburahamu, rwa Adamu, ahubwo ruturenze urugero rwa Adamu ataracumura, rukadutwara. Uku gukiranuka kukadutwara mu bumana, kugatuma twima nk'uko Imana yimye. Iki kintu cyitwa gukiranuka ni ikintu gikomeye bakuntu. Ni impano ikomeye, ni ubutware bw'abizera, ni bituma ushira amanga imbere muri wowe, bituma ubaho ubuzima bwuzuye. Abize ngo indwara nyinshi, benshi nuko batazi gukiranuka kw'Imana kubakoreramo. Iyo umenye ibyo gukiranuka kw'Imana, uba ufite ibyishimo by'iteka. Ibyo byishimo byonyine uri kubyishima, kuko uzi impano yo gukiranuka wahawe. Byongera ubuzima mu mubiri wawe, bituma ama hormone, imisemburo runaka y'ibyishimo n'umunezero urushaho kurekurwa muri wowe, ukarushaho kugira sante nzima, ukagira ubuzima buzira umuze, biturutse gusa kugwishurirwa no gusobanukirwa impano yo gukiranuka. Impano yo gukiranuka ni impano ituma wima, ni impano izamura ngo umuji gukiranuka gutuma umujyi ubwawe uzamuka ukava ku rwego rumwe ukajya ku rundi, wowe se wenyine yagutumbagiza ku ruhe rugero. Akira impano yo gukiranuka, akira impano yo gukiranuka. Fungura umutima wawe n'ibitekerezo byawe, ureke ikinyoma, wakire impano yo gukiranuka. Kubera iki? Kuko uyikeneye ngo ibe urufatiro rw'ibindi bintu n'ubuzima ukwiye kugenderamo. Imana ishimwe cyane ku impano yayiduhereye ubuntu, kubera ubwiza bwayo n'agaciro kayo yahisemo kuyiduhera ubuntu. Wakira impano yo gukiranuka, emera iyo mpano yo gukiranuka ngo utangire wimane nawe mu by'ubu bugingo. Shalom, shalom. So me so many.
zose ugera.